Uzaganirize boss wacu, umubaze inzira bicamo, bazi uko bikorwa, ubanza ujye kwisiramuza. Wowe ni inshuro zingahe maze kubuza kwicarana n'uyu mukecuru none? Naho Imana wenda mushobora kuzumva umurambo cyangwa se ikindi kindi, ariko ndakomerewe pe, ntabwo nzi nderekeza hehe, sinzi ikindi ndakora iki. Niko wangayiwe, nta biryo nguhaye, isoro rino ikirabuye hariya ntubiriye, warangiza wanabisagura ukabimena. Akagira gute? Umwana umena ibiryo. Yewe, ko ndeba ugaruka, bite byawe? Ko ndeba ugarutse, si we mbaza, hagarara. Ko ndeba ugaruka, ariko ntabwo uri kunyumva, ntabwo uri kunyumva mukobwa. Ko ndeba amatama wayajunditse, bite? Ntuzi kuvuga? Mbabariye ko. Ariko iri ni ishyano koko, ariko ni igihe uri gutera impuhwe, ariko uyobewe ko uri mukeba wanjye buriya cyangwa? Erega ntabwo ndi mukeba wawe, ni ukuri wambabariye koko kamba. Dore ngo aratera impuhwe. Ko nawe uri umubyeyi koko. Njye wamba. Nakubwiye ngo sohokera hano, njye ntabwo ndi mu mukino nawe. None se ko nagiye nkayoberwa n'inzira? Eh, ese wayibuze? Ngiye kuyikwereka, ngiye kukwereka aho uri bunyure. Ngeze hariya ku muhanda mbura icyerekezo, mbura aho nca, mbura aho nyura, birancanga, hano hantu ntago mpazi. Inzira yakuzanye hano warayiyobewe? None se ko ari umugabo wawe wanshanze hariya mu ishyamba akanzana ahangaha, ngeze ku muhanda mbura aho njya. Turiya tubare wirirwagamo hari ujya kunywa inzoga ukagaruka hano wasinze, ninde waguherekezaga? Ariko se koko biriya bintu narabikoze uko biri? Reka nkubwire fa, iyo wigize akana keza gutyo sha, untera umujinya, untera umujinya, untera umujinya ku buryo udashobora kubyumva. Aya buryo kaba kigira ngo iki? Wambabariye. Wazaga udandabirana se tutakureba? Basi wenda ubuzima bwanjye bwose nzabukwishyura, imyaka yanjye yo kubaho yose, naba umucakara wawe, naba Sinkeneye ko umbera umucakara, sibyo? Ko nta n'umukozi nabuze iwanjye, waje usanga ari urugo rwuzuye, sibyo? Sohoka muri hano. Hagarara, hagarara, ndebera we, ndebera nk'ukuntu ndeba, si ukumva nta soni ufite ku myaka yawe ingahe ingahe nituma undeba gutya? Ruriya rwana rumaze kugushyiramo imico mibi, aranasetse ku izina ry'Imana. Akundi ni gute nabyo urwana nkuru nguru rudafite ubwenge? Mama, ntabwo nzigera nkushyigikira mu gihe urimo guhohotera uriya mwana. Ngo ariko Jojo, niba ufite ubwenge muri wowe, urumva ubwo ari uburere? Ni uburere bwo guhangara kumbwira amagambo nk'ayo ngayo? Wamubwire wa mwana we, ibi byose uri kwigira biratuma uri kumusemera uriya mwana, ndamusohora nabi kare no kunseka. Ubwo se urumva bishekeje kunseka? Urumva bisekeje? Umva Jojo mwana we, nyine ndi kukubwira nabi, ariko ibi byose ndi gukora ni wowe mba ndi gukorera. Sinzagushyigikira uri gukora ibibi nkureba. Rwanara, nzaruhuka kuri uyu mutungo ukwanditseho, ibi byose niwe ndi kuruhira wacyana we. Ntabyo nshaka. Amaso y'imbabazi sinigeze nyabona, ariko Si wowe wari ugiye kunsenyera, sibyo? None ngo uje wigira ngo ibiki? Ariko ni ukuri ibyo bintu urabyibeshyaho, ni ukuri ntabwo ndi umukeba wawe pe, nta n'ikintu kibi ntatinyuka kugukorera. Fa, nagufashe inshuro nyinshi cyane, sinagufashe n'amafoto sinayakweretse? Nongere nyakwereke, nongere nyakwereke n'umugabo wanjye. Kuko urabihamya neza. Ariko abagore b'iki gihe mwabayemo, mwagiye mushaka abagabo banyu, mwagiye mushaka abagabo banyu mukareka ababana. Ubwo nicyo cyakuvanye iriya ukumva yuko ugomba kuza kuntwara umugabo, nicyo cyari kikuzanye iwanjye. Wambabariye ukanyumva, ndarahiye. Ntabyo nshaka kumva. Urambwira iki? Urambwira iki wowe? Ni iki uri bumbwire aka kanya? Navuze ngo sohoka. None se ndajya hehe? Ko nahabuze. Ariko uri muzima cyangwa? Ngewe ntabwo hano hantu mazi, nta nzira. Iwanyu ugenda hazi? None se ko nanjye ndahazi, nisanze ndi hariya mu ishyamba nirukanka. Risubiremo nyine. Iryo shyamba Ntabwo risubiremo. nzi ahantu riherereye, nageze hariya ku muhanda mbura inzira, wambabariye. Fabio, njye nakubwiye ko nagushaka iwanjye. Sinzi niba ushaka ko mvugisha ibiki, sinzi niba ushaka ko nzana mikoro, sinzi niba ushaka ko nzana iki. Urashaka ko nkora iki? Nduvemo urusigaremo se? Nicyo wifuza? Ntabwo. Umva, ntarwo wasigaramo, ntarwo wasigaramo. Ah, kereka kikoze wanyishe, wanyishe ça va, ariko kuva ndi muzima ntabwo uzambanamo hano, ntabwo uzarubamo. Kandi igihe nakubwiye ngo sinshaka kongera gusubira muri aya magambo. Basi njye ndara hanze. So narukubita nibura kugira ngo urwumve, napfumura urutwe rwawe kugira ngo nkumvishe. Ariko uba wagiye uri gukina nawe mwisanzuye, muvuga n'ubugambo, buriya yakubirandura, yaguhenanura kugira ngo ahangaha hasigare higaragura wenyine. None karango karaturamye kari kumurengera.